kibazo ni kimwe kise kandi uhora urugubika ngo mwagiye mutobara mukavugisha ukuri ariko ubwo sinzi icyo ushatse kuvuga iki tumva se niki mvugirize shire muzabishima buriya kubona si ukureba gute se kandi wagize iki kibazo kandi burya ngo utazi ubwenge ashima ubwe ariko nge sinumva impamvu uri guciyo migani yose shimye ko wumvise ko ari n'imigani ariko iki nge sinumva icyaguteye kuba urimo kuvuga gutyo icyo tumva urabaza nga nyine sobanura icyaba cyaguteye kuba umeze gutyo ni byinshi bakari ariko urabona nari ikintu nshaka kubwira ikintu kiri seriye buriya abantu iyo bagiye kubana ni byiza kumenyana sibyo ego wambwiye numvishije pe ariko nge nshaka kubwira ikintu kimwe ikintu cya mbere nanga cya mbere nyambi cya mbere cya mbere ni umuntu ushobora kunca inyuma nurukure mwa kwa kundi turo gusanga n'umuhungu uraho murahagararanye umuhungu ntazi ntasaturutse umva mubwira ukuri umva no kumuhitana kuko nta mikino umva ikindi kintu aruzi rero buriya nize karate uzi umuntu wita Bruseli njo nogo neza umva uwo muhungu ntiyancika nsanga n'undi muhungu wari uwo ari we wese mubyara ntazi mu ntazi umva bamwica burundu icyo kintu kimenye hunga hunga iki intare siciya kwiyinzira nta ntare zicamo hunga kirahinaka ko bimeze bite uriya ubuhese kariya katagira n'ubwanwa ndebe niko mbwiye ngo mpunge uriya afite imbaraga arakwica n'ukuri hunga mbabarira rwose uhunge afite imbaraga nyinshi mbabara uhunge arabanziza iki nyine iki vuga tobora kuko nsanganye nawe kandi ngese ndi igisimba oya naga icyo nshatse kuvuga nyine ni inshuti yanjye mana we nje ndakwije nkubagiye ibisiga mbabarira n'ukuri atakwica mbabarira kuko ufite imbaraga nakubwiye ngo iki niko umva nakubwiye ngo iki uyu muri kumwe ni wahe noneho we ibyo ni ibiki utangiye kunkorera uzi ko umuntu ahita nkubenga kwanza uwo bite bya bite mwamusengana se mwabamuziranye se kitabona se ni iki turazanye ko murigana se cyangwa murasengana ufite amagambo menshi nabaza ngo bimeze bite ko mbona ako kuyahuza amagambo ko mbona mufite icyuma mwaba mukora muri busheri cyangwa murabaga bisa nabyo noneho sinzi wava mubyiye ibyo bukwe se wamubwiye nyine no yakubwiye ko dufite tugupanga ubukwe baba nizere ko namwe muzabutaha uragira ngo nzabakorere muri serivisi se uri umuntu ukomeye nta serivisi ahubwo nagira ngo mbareke mva simuziranye se kuva na mbere buriya nono nta kibazo reka mwakomeza mukaganira nta kibazo muganire ubwo nyine sawa bye Hmm.